kana mavuta arashize bizagutera kwiba amina umva indirimbira amavuta mvugira ngo amavuta amavuta we nimba umva amavuta nyirira gutyo eh ongera gutyo eh girira ngo he he girira ngo jwi jwi vugira ngo nibyo nibyo ongera ngo amavuta amavuta vuga ngo uyu munsi ngiye kwiga amavuta amavuta nge nagiye kuyahiga mumvugira ngo amera cyane amena cyane ikindi cyakiganiro kwita ngo ninde rusho nibwo bandi kumwe na Papy Ndahiro eh uyu munsi ni umudije cyane vugira ngo umudije nimba ushaka kureba umudije udije kubwindaye reba Ndahiro Papy ariko mwamvugiye ngo Imana igira neza Imana Imana igira neza nimba ari kintu Imana yunde ko undi Imana ari ibintu kuvuzeho ntabwo bisaba ibintu byinshi icyo bisaba no kugira ngo we gusa wuzure mwuka ikindi unihesha agaciro kuko burya dayimoni ikintu yanga burya yanga umuntu utabona imbaraga ze yitimwica ariko burya DJ ari kubereka twagiye eh urumva bereka kuzi kudija na karirimbo kamwe nibikunandira ite ngukurongo ngene ngubire ngo njya guhinga ushakire maji jangu njye guhinga cyangwa bitire indirimbo imwe indirimbo imwe twagiye indirimbo imwe kabisa ubu ndasigaye mbyine nikunanira ngo uhamajago njya guhinga icya twagiye yo nsanga utazi kudija Nari kwita gukubita amajago. Ibi bintu nabyijyana hiswe muri Mozambique. Ariko burya kangwizi kuri burya nakumenyeraga ariko ese ngutinya papa. Nge nakugenda imuntu. Umva ngukubisa inka yo mumano. Yo mumano. Eh ya indi data. Ya indi data. Ndagira mwambwe muri mugwamugara mukanya turaje tubafate uyu munsi n'uwanyu. Ariko umunsi tubazana uyu muhanzi bita gisupusupu. Bugira ngo gisupusupu. Murabizi ya dire ya gutya. Yumufana nyina kugirira gutya. Eh ine ya gisupusupu. Urumva? Ngo tubwire undi muhanzi nono. Ni muhanzi ni makanyaga buduru. Makanyaga buduru. None mugiye kutubwira umuhanzi amuhanzi umwe muraba urusha undi. Yego. Muraba hanzwe. Ni 88 47 31 81. Ye tukakwita. DJ Papy ndahabaye. Eh DJ Papy. Ngo katwita uno muntu wa mbere. Halo. Halo. Yesa shimwe. Uri kuvuga n'umukozi w'Imana Bishop Gafaranga ndetse n'umudije wanje bita Ndahiro Papy. Uramubona neza ati. Ndose zanje ntacyo wazumbwira. Mhm. Mira ndiye gumutoni. Mhm. Andre gumutoni akiri no kuko umuntu anashyize mu byaba ari byiza. Niyo ushaka wowe. None hagati ya gisupusupu n'uri ya musaza wacu. Makanyaga buduru ninde utora cyangwa ninde urushundi. Urushundi. Ni gisupusupu. Gisupusupu. Okay, urakoze cyane musaza. Ko humura rwose nicyo tuhabere. Wano turabagara gubanye. Buri abana. Turi kumwe na snacks nziza cyane za didosi. Eh, ariko ujye urya didosi. Yazi oya humura ku masoko hose mwegereze. Naho hirya nasize ze ari genda abagwe. Si byo se? Umva humura ntarwiye ngo nta bintu ndakubwiye ngo buryo inzara ya nawe yakuriye wa DJ urumva wa DJ Sam urakoze papa asatsana gisupusupu ijwi rimwe makanyaga buduru kwa sufure ko katoye dusenge ariko uziko buryo nabwiye ngo buryo mu bintu byose kuko buryo mu bintu byose Imana ikunda kunda abantu bayiragiza ndakubwiza ukuri bamuretse kudutelefona twa telefone Imana iduherezo y'ijo bugira ngo amena cyane telefone Imana ntabwo dipe patamere nwa mugabo utagira ibiro wayiririmbye kandi ntabwo zeme tuyo ariko abantu bose bazi kibonge mu mungereza y'ino message najya agenda mu muyaga ajya afata ibu yarishyire mu mufuka cyangwa se rwakiriza mujyane ibire ya biro byemewe eh kadusenga ariko Imana imanze nambabarire kuvugana Rwanda ndamuvuze eh Nyiringabe mwami. Mhm. Turakwinginze mwami Imana. Amina. Tugeze muri studio. Yego. Aba ni baba hungu bawe. Mana turi yo mucyara waratubwiye ngo ugiye kuducira inzira tugere ku murwa. Uturinde abamanyu. Yo nge na papura bizi mwami duturukiriya. Eh gashenge. Waravuze muri tugera mu murwa uzatugabiza bakire utugabiza amateleviziyo mwami. None urabikoze. Icyo tukwinginze wo mwami rero uduhe nabantu bumva ibyo tuvuga mwami. Oh haleluya duhamagaye nabantu bamamaza. Baze bamamaze mwami. Oh hare kuko batamamaje boss byananyirukana. Nose bunde nabamaze iki? Turuka no mu diamond turi kwa batamamaze. Wabatamamaze. Nimba ushaka ibintu byemenyekana neza gwino uhamagare Bishop Gafaranga cyangwa Papy bindi bintu bye byose. Tubikora mu diamond wo kutarebwa mvugira ngo kutarebwa. Ariko turasengera n'abantu bashonje. Mwami sengiye n'abamotari bari bashyuhije moto mwami bikaba byanze.
ubaho umutima wo kwihangana mwami ubabwire ubabwire ko kuyambera atari kera bihangana mwami imana azabatabara amina ohari kare nasengye n'abagore baraye bakubitwa n'abagabo birongoreye biro mana ndabakweretsa kubitwa n'umugabo kwa izina rya Yesu kara n'imbaraga henda kaba n'ukugira urugo rubi sengye abantu bafite urugo rubi mwami ubaho urugo rwiza nyine ugende uhindura imitima y'abagabo babo abarafite ibitima by'ibibuye ubikuremo mu izina rya Yesu Kristo imitima y'inosho amen kugira ngo amen amen ndakubwiye ngo n'imbaraga ukubitwa n'umugabo wikahukana ihangane yeah aho n'Imana biri kugupimirwa n'umunzani wawe nimba umugabo agukubita ukirukanka satani yagutsi yagucakiye ihangane yabwira ati niki Imana yandemeye mvugira ngo Imana yandemeye nicyo nareme ayiya kwitabona umuntu se imwe ntaribe yego kiriya Yesa ashimwe cyane. Turashima Imana. Ni kuri BTN wahageze rwose. Umugabo bita Papy Ndahiro ari ku DJ kubwinda n'uwo bita Bishop Gafaranga ari kukwita bakubwinda mvugira nginda. None uyu munsi twazajya abahanzi babiri kandi bakunzwe muri no misi mu mujyi wa Kigali. Urumva? Go? Dawe ama noherejwe n'ijuru. Vuga ngo ijuru. Imbaraga z'ijuru. Ijuru ryanyoherereje. Bamwita Makanyaga Buduru undi bakamwita Gisupusupu. Ninde urusha undi muri aba bombi? Ni umusitari gusa. Muri make witoreye Makanyaga. Witoreye Gisupusupu. Uri umusore, uri umugabo. Uri byose. Uri byose. Uri byose. Erega buriya. Ndimo ndavuga wowe, wowe uri umugabo cyangwa uri umusore? Umva nakubwiye ngo Imana ikongeye kandi kana mu bana wari ufite. Tegure gura imyenda, uyu munsi urarara uteye inda. Uyu nguye atoye. Ugira umunsi mwiza reka duhe n'abandi umwanya batubwire uninde urusha undi hagati ya Gisupusupu ndetse n'umusaza bita Makanyaga Buduru. Sa murakoze cyane. Sana. Mwabyumvise ubwo bibaye amajwi abiri ya Gisupusupu. Amajwi abiri. Amajwi abiri. Umusaza wacu bita Makanyaga Buduru. Mambo kwisha kabindi na Bukiro biho Matias. Ariko Gisupusupu. Gisupusupu ndashaka kuzamusaba ifoto kuko ndimo ndabona arimo arabikora. Reka twitabe n'undi muntu. Ariko nawe Gisupusupu yanashyizemo nimba ari korogati mu mutwe. Ngo ditetire. Aroye. Yesa shimwe. Nukuri Imana igukuye igisuzuguro cyo kwambara nabi. Haro. Nawe Imana igukuye igisuzuguro cyo kwambara nabi. Ndakubwiye ngo ugiye kujya wambara mu mujyi wa Kigali abantu bose batinye. Ni kandi mbonye uhinduriwe. Erega ibyo mvuga ntago ndi kukubwire, ntago nakubwiraga ino myenda y'isi, nakubwiraga kwambara mu buryo bw'umwuka. Jya mu kirere va mu mubiri. Jya mu mwuka njye nkubwiye kwambara t-shirt isa n'amabubu. Wayambara se kurusha abagore bari hanze ahangaha, nakubwiraga mu mwuka. Amen, amen. Vugira ngo ndambaye. Maze mbonye Imana ikwambika inkweto mu buryo bw'umwuka, inkweto zica zisobanura se ni umwuka wera imbaraga. Ngo tubwira hagati ya Gisupusupu n'uwo bita Mavenge su nari muvanze musaza wacu aryo ngwamwita bamwita Makanyaga Makanyaga Buduru. Ninde urusha undi hagati yaba bombi? Gisupusupu. Amajwi atatu. None se kiriya ujye urya didosi? Didosi gura ngaye akuwa mumereye didosi mwanga ngo ya kadidosi se ndumva ubizi ibyo ja kuwa kadidosi nk'umukozi w'Imana kwica umuzimu rwose wo kutarya uno munsi. Rimwe kabiri gatatu kakugezeho. Urakoze cyane umere n'abaturanye. None reka nkubwize ukuri rero. Papi ngo baragusuhuza cyane. Bana nayo ndabasuhuje cyane. Asante sana. Turi hano ku bwanyu. Burap,
Eh umugabo wabaye muziki. Umugabo urimo ura DJ kubwinda wamubonye? Nagufasha. Reka twonye tuzamuke na ndirimbo ya gisupu supu twibyina. Tuza twarumba gisupu supu ku majwi atatu. Wa musaza kujwi rye zero. Ngo twaze rero twuma gisupu supu tubyina tukaza tumita abana bandi. Gisupu supu twagiye rimwe kabiri we go.